chani machirabu zele siso uwe nikitu mbega master kweli mbega nimgirebe le marine yaritsinze igitego cya gatatu amafani karabu rwose tunabashimira cyane ku ruhande rw'ikipe ya sport bazibona zagikundi ba family forty group ijwi ry'abareyo match kabirangiye hano kuri stade ari igitego bibiri kuri bibiri kabisa ruvumbu nari nababwiye ni ntabwo yigeze agira hayo umutuku ndese ruvumbu bakaba bamuhaye umutuku bamuhaye umutuku se mace yarangiye jamani karabaye imirwano dore urebera akakarasisi mundebere ibibaye mu kibuga mundebe ibigiye kuba mu kibuga umusifuzi yatanga umutuku se mace yarangiye ntabwo bibaho abapolisi mu kibuga mukurikire senariyo mukurikire dore reka mazumingire dore reba dore ibibaye umutuku mace yarangiye utubwire ukuntu tuzabisobanura muturebere ngibyo reba ibi ni ibiki kweli ni ibiki nari nababwiye ni ruvumbu uyu munsi yakinnye umukino we neza awushoje neza ariko ku munota wa nyuma ntabwo yigeze avugana n'umusifuzi ariko ku munota wa nyuma amuhaye umutuku niba iriya karita izabarwa niba itazabarwa mace yarangiye simbizi reba hakurya iriya rero abafana ba siporo barimo baratera amacupa umusifuzi yari hakurya murimo murabibona nyamahanga polisi rero ikaba ibashubije yirukanka ikaba ibashubije yari hakurya nyamahanga n'ibiki karabaye kurikira senariyo turimo tugenda dushimira amafani karabu yaturutse i kigali iyo bita gikundiro famili amafani karabu rwose yitanze amafani karabu menshi za dirimu yuniti gikundiro famili foji gurupu ijwi ry'abareyo jisikaramuru fani karabu dirimu yuniti niyo urayibona gikundiro foreva gikundiro ravazi re burudi siti reka nze gatoya gikundiro ravazi re siporo rubavu yesi amafani karabu agiye atandukanye murumva rero ko nyarondoye rwose byari bagerageje kuza nk'uko mubibona ariko ni senariyo ndende kabisa ubona ko ari ibibazo bikomeye cyane abafana ntabwo bishimye reka kubereka senariyo rwose live ibintu birakomeye kabisa amagambo ugiye kujyana mu bintu by'ama interiviyu ibintu birakomeye wijya kure utwihangane gato cyane ibintu birakomeye hano muri stade kabisa ni ibiki kweri umusifuzi rwose akaba ahaye umutuku ruvumbu mace yarangiye ariko rwose niba iyo karita izasifurwa ntabwo tubizi abakunzi ba siporo rwose ntibishimye iyi senariyo nayo y'imirwano ibaye hano kuri stade nayo mu kanya gato murayibona kuri hayirayiti za hano hose tv ntujya kure cyane we gusa aya mahayirayiti yose igitego cyo kwishyura sitipe ya marine nacyo uraza kukibona kuri hano hose mu kanya gato cyane ntujye kure rwose uraza kubikurikirana gato cyane ndetse na hayirayiti z'ikipe y'abari n'abategarugori ba siporo ibitego bine nabyo uraza kubikurikirana urabona rero hariya naho birakomeje ibintu biracyakomeye hano muri stade murabona hariya ibintu rwose ku aho imbere ya vip naho ibintu birakomeye ibintu birakomeye mw'abantu mwe ntabwo tubabeshya mundebere kabisa abapolisi nibo bo gutabara nibo bo kugira ibintu byakomeye kabisa ni ibiki kweri oke nari kabisa reka rero dusoreze aha ngaha tubashimire cyane mwese mwari mudukurikiye kuri hano hose tv tubashimire cyane ibindi naho mu kanya ama interiviyu y'umutoza uko bigiye kugenda muraza kugenda mudukurikira mubikurikirana neza cyane uko biraza kuba bigenda reka mbashimire cyane